Yes, bakunzi bacu, tubazaniye za ndani, tubazaniye za ndani cyane. Murebe byinshi muri iyi videwo, murebe amavidewo y'ibanga, murebe umuhungu ntabwo ari ubwa mbere. Kumbe burya ewana ni impano yiwe kabisa, nk'uko yitwa ya mpano. Reka nere kuvuga byinshi, murebe izo videwo z'ibanga, mukurikirane n'ibiganiro atangaje nyuma y'uko amaze gushyira ishusho hanze, ishusho rye rimaze kujya hanze arimo afata. Abakobwa nkabagana, noneho yagiye muri bya bintu, none mwunga yabaye gute? Hashira iminsi nkumva havuzweho inkuru z'abagabo, nkaba iyo ni inkuru y'abagabo. Uko byagenda kose. Hari abantu bihisha mu kinyoma burya. Gute? Hari abantu bihisha mu kinyoma bakigira abasirikare n'abakorodofezi. Yego, nabo babaho. Nubwo bavugaga ikinyoma ni kibi, hari abakirongeramo. Hari abantu buriya ngo abantu basahurira mu ntambara. Hari abantu bihisha mu kinyoma da. Gute se ubwo? Abantu, urugero, uzi ngo ni umutinganyi ari we kurongorera umugore. Sinzi niba uri kumva icyo kintu. Uri kumva icyo kintu, uzi ngo ni umutinganyi akaba ari we kurongorera umugore. Nkubwire ngo umuntu uzi ubwenge iyo umuyaga uje yegera hasi, yegera ubutaka. Iyo ushatse guhagarara ugukubita nk'inkubaga, urakwimbura. Uzi ubwenge ngo iyo umuyaga uje uca bugufi, nubura n'ibuye ufata rikomeye ryakomeye. Ukaryitendeka. Ariko- Sha, baratuje yama. Umva. Baratuje rwose. Yaciye mu bintu. Amashagaga yarashize kabisa. Gukura bibaho. Ni ugukura ariko. Ubu nigo. Sha, no gukura biba birimo arega. Reka nkubwire, hari nk'umuntu ngewe njya ndeba nkavuga uyu muntu afasha undi, akiniye ku buzima bwe, aramufashe, aramwandagaje, amugize umuntu nyine aragufasha, arakwandagaje, akirengagiza ko we icyo kintu atekereje uko se. Nkubwire ngo iki? Hari umuntu uzi ko yavuga isi yose ikamwumva, yavuga n'abantu batatu ntibamwumve. Yari yiteze ko isi yose iri bwumve. Yego. Iminsi ikamwongoza akavuga. Umva, akageraga aravuga na Obama arabyumva rwose, kandi umva n'umwegereye ntabyumve ibyo bintu. Sinzi nimba icyo kintu abantu bari kucyumva neza. Sinzi. Ukavuga rwose. Kandi agasakuza pe. Akanatanga ibimenyetso. Ariko ukibaza impamvu ibyo bintu rwose bitafasha uwo murindi, ukabibura gaze kubera iki Ariko yaba wavuga nti ukoze ubyibutse ibuye. Nawe muri iyi minsi kuko ubwoba nakubonanaga, menya naravuga uti inkuru yanjye iri bugere no muri Amerika. Ikintu cyasekeje na papa ntayazi. Urumva icyo rero ibintu. Kuko ewana ndibuka twaravuganye bisanzwe byari byacu kuri phone, urambwira uti shayine, arabwira ati musihangane n'ibintu abamane. Abo bantu barahemuka. Nibyo rero twari dukomojeho ya mpano, ubugize utya nkubona gusa tunashima Imana. Njye yama nubwo ibintu bavuga ngo amavideo yawe ngo y'urukozasoni ngo barayafite, ngo barayashyira hanze n'ibiki n'ibiki. Shaka mwana, sinzi Imana wasenze, nta n'ibyadande byabaye. Rega nakubwiye ngo iyo umuntu aje agafata asa akigira iki, akigira Imana, bya bijya bisetsa. Iyo umuntu aje akavuga ngo arakuzi na nyoko wakubyaye, umuhinduka mu minota 2, ugahita umubwira ngo hoya, icyo kintu uvuze ntabwo ngishaka, ndashaka iki. Nkibaza umuntu ushobora kuvuga ngo wowe arakuzi.